IOG ku isonga. Bimeze bite? Wibutsa bano bantu bagufitiye ama office akodeshwa mu nsheri, babita AOG, kandi ama office y'ubwenge ku mafaranga make cyane. Ya office umuntu aza akavuga ati: "Cyakoze ukorera ahantu hazima." Bita AOG. Si ibyo gusa, baranaguhugura mu byerekeranye na business yawe cyangwa se guteguramo imishinga, kwihangira imirimo. Nanone iyo umaze ibyumweru 12 tuguhugura, uba ufite amahirwe yo gutsindira miliyoni igufasha kugenda nyine ugashora muri uwo mushinga wawe ukawunoza neza. Ni byinshi tugukorera, turakwigisha business yawe. Wari uzi ngo usanzwe utwika, ugasanga muri gihe wari ukeneye ibitekerezo byacu. Ndetse ari naho tukubariza tuti: "Wakira gute udakorana na AOG?" Iyi ni nimero yacu waduhamagaraho ku bindi bisobanuro, sibyo? Wakira ute? Haya basi, yeah. Iya nyuma ya Papa Cyangwa twirebera episode ya mbere bakise Containment. Bimeze bite? Hahandi umuntu nyine aba ari mu kato atabasha kuhava, bimeze bite? Abenshi bagiye bayigereranya n'iki cyorezo cya korona tumaze iminsi tubona. Narakubwiraga ngo njye njyana n'ibihe, njye ntabwo nsiganwa n'ibihe, iyo nabisize turagendana. Muri make ndi umusobanuzi ugezweho. Bimeze bite? Papa Cyangwa akubwira ati: "Ntuneze imbeba." Twirebera episode ya mbere. Okay, mambo vipi n'abari hanze, mubanguka twirira isi. Okay. Kanyuma na nyuma umwana ukunzwe arafashwe shasi n'amacici, umwana uhigwa arakabwe, inzozi ze zitakwe n'ipinda ryanjye rusange habamo ikimero cyiwe, mama w'icyangwe mfata nk'icyana cy'ingwe, vangavanga biruriho n'iyanjye zipumagaze sinka zimwe zabo, izo mbeba zikurya bipe zikwame, vangavanga ubwoko bw'amani gucana wingeraho utuze ku karinjye kibamba wakawaka, umwana wa gatsata wifunga jampa hasi akabuza sukira wine uko bita inshuro ninja vugutira umutinda gusa ukahipinda, uvangavanga ubwoko bw'amarika, maze wagera hayi nkabona ubaye mushya, uzumva abahano uko bamfata, mbeba zunga mu ryo mvuze izimvugiramo vema vema vema. I'm a bad boy, urabizi. Barusha umuzigo, barabizi. Baby, don't you worry, njye ndi mu kazi. Barusha n'umufungo ino baranzi. Wineza imbeba. Les souris, les souris. Wineza imbeba. Wineza imbeba. Les souris, les souris. Wineza imbeba. Kirabiranyagwa murabizi uhora top, ibiro n'amakiro zana ibyana biri hot, emese bakatire batsange mbahe kunsutsu era duha biti bakatwika henshi, ni mu rundi nduzumva bavuga kuri Lewis, nuhindukira uzumva bamwe bati simuzi, tuvuga Papa Cyangwe bose bati kachikachi, uzababwira uti: "Mambo mambo hapo vipi?" Inyitiranye n'imbeba. Baby, gena kuko mu mufungo ugahaba. Oya, ibyo ntubitindeho. Iri zina ryaramvunye. Ibaze iyi mbeba ikuntwaye kandi nzi nk'icyamamare. Ngakora akazi sivuga menshi, dore hasi mwike nimanukire. I'm a bad boy, urabizi. Barusha umuzigo, barabizi. Baby, don't you worry, njye ndi mu kazi. Barusha n'umufungo ino baranzi. Wineza imbeba. Les souris, les souris. Wineza imbeba. Wineza imbeba. Les souris, les souris. Ele. Bigenda kuko mu mufungo ugahaba. Bigenda kuko mu mufungo ugahaba. Yo, bad boy, king of music, man. Yeah. Aya basi, katwirebere no filime yacu nagutinda, sibyo? Urebe. Aya basi, nuko dutangiye ku munsi wa 13 w'iki, munsi wa 13 w'iki. Dore Butini, hey, wanye Butini, dore imyeni, niyo magambo yanditse hariya. Bimeze bite rero? Bakise ngo iki? Containment. Containment ni kumwe nyine baba bagufungiye manu, bisa nkaho bifashe kuri kasike gusa. Nyagasani. No, don't come here. Dore rya vuriro baze kugira ahantu. Ndaje turebe episode ya kabiri. Banyita Rocky, abanzi ntabwo bangereranya, abamenye ntabwo banshidikanyaho. Aba babita AOG, sibyo? Nababwiye ibyabo, murebe nimero zabo, mubahamagare basobanurire kurushaho, ndetse muze mwige. Ciao ciao. Wakira utudakoranye na AOG. Niba ubyuka tonda ujya muri hasi.